Amaraso ye. Tugende tumusanganire, n'iby'ukuri yaje, amatwi yanjye aramwumvise mu ndirimbo z'urusobe, amaso yanjye aramubonye, muze tumusanganire, yemeye gusiga umuryango, azarubahe. Yaramwumvise mu ndirimbo z'urusore, amaso yanjye aramubonye, muze tumusanganire, yemeye gusiga umuryango we, azaruhukanesheje ibishuko. Amatsimba arashize, dusigaranye umunezero, igihe gishize ni kirekire, dutegereje uyu munsi, ukuri n'umunezero, kubona uwo mugiye kumwe, reke dushime Imana yaduhaye isabato n'ubukwe. Natwe tuzamusanganira mu kirere Yesu Kristo agarutse. Kandi ko icyo Imana yashyizeho cyose gifite icyo gishushanya, ntabwo ari abantu baba barabihimbye, ahubwo ni ibyo Imana yashyizeho. Uko yambaye bifite icyo bishushanya, turabibona. Kubona uwo mugiye kumwe, reke dushime Imana yaduhaye isabato n'ubukwe. Mureke tumurikaze, nazaruhukanesheje ibishuko. Abafotora mufotere mugende. Fotoye nk'ebyiri ntiwahita wigendera. Kandi nyinshi muzazisiga.